Muraho neza, tubahaye ikaze nanone muri Giraamahoro Street Quiz yacu y'uyu munsi, aho tugiye kuganira noneho n'abanyeshuri uburyo bambuka umuhanda muri zebra crossing. Iyo ugeze ku nzira zagenewe kwambukiramo abanyamaguru cyangwa se zebra crossing, igihe hari amatara cyangwa se feu rouge, ubigenza ute? Ndabanza nkitegereza amatara agenewe abagenzi, nkareba niba harimo akamenyetso kameze nk'aho ari umuntu kaka icyatsi, nkambuka nakoresha phone natanumva na écouteurs. Iyo ugeze kuri zino nzira zebra crossing, sibyo, hari amatara, ubigenza ute? Utegereza ko hajyamo umutuku cyangwa icyatsi. Haba hagiyemo icyatsi ukambuka, imodokari zigahagarara. Haba hagiyemo umutuku ugahagarara, imodokari zikagenda. Hanyuma wowe, iyo ugeze kuri zebra crossing nta matara ahari, ubigenza ute? Ndabanza nkahagarara, nkareba hepfo na ruguru, ndebe niba nta modoka ihari, nkambuka ari uko mbona nta modoka iri mu nzira. Nk'uko mumaze kudusubiza, iyo tugeze ku nzira zagenewe kwambukirwamo n'abanyamaguru cyangwa se zebra crossing, igihe hari amatara cyangwa se feu rouge, tugomba kubanza tukareba neza ko itara ryacu harimo ibara ry'icyatsi kibisi riri mu ishusho y'umunyamaguru, tukabona kugira gute? Tukabona kwambuka. Muri zebra crossing cyangwa se izi nzira abanyamaguru bambukiramo ahatari amatara, uraza ugahagarara ku nkombe z'umuhanda neza, ukareba iburyo n'ibumoso, ukareba ko ibinyabiziga byose byagize gute? Byahagaze, ukabona kugira gute? Ukabona kwambuka wihuta ariko utirukanka, utambaye écouteurs, utavugira no kuri telefone, kuko ibyo byose iyo ubikoze bishobora guteza iki? Bishobora guteza impanuka. Tubifurije kugerayo amahoro. Gerayo amahoro.